Ubundi se amakuru yawe? Papa wawe se wari aho, ko nawe namuherutsera? Yego, turaho, nta kibazo pe. Ahubwo natagiye kure, nagira ngo mbasabe yuko mwama umukobwa wanyu tugashyingiranwa. Nimba ari uko bimeze, ibyo ni byiza, nanjye ndabyemera. Ariko se wari uzi ko hari impapuro ugomba kubanza kuzuza ra? Nyine niba witeguye gushyingiranwa n'umukobwa wanjye, umbwire nkubwire ibisabwa, wumve niba ubyujuje, ubundi nguhe umukobwa wanjye rwose. Rero niba ukeneye umukobwa wanjye bya nyabyo ndetse by'ukuri, ugomba kuzuza ibyo bipapuro kandi ukabyuzuza mu nyuguti nkuru, ukoresheje ikaramu kandi ukoresheje intoki zawe. Ikibazo cya mbere kiragira giti: "Ese ubundi uri umukirisitu? Yego cyangwa oya?" Ikibazo cya kabiri: ubundi se warize? Ufite diporome cyangwa degree? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya gatatu: ubundi se uracyari imanzi cyangwa uracyari muri twa dusore twiyandagaje? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya kane: ubundi se ufite akazi? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya gatanu: ubundi se ufite imodoka? Yego cyangwa oya? Ikindi nshaka kukubwira rero, niba wumva hari ibibazo byakunaniye, uhaguruke ugende rwose, ntiwirirwe ukomeza. Ikindi kandi, niba wumva wiyizeye, umbwire dukomeze rwose, nta kibazo. Njye niteguye kuguha umukobwa wanjye nutsinda ibibazo ndi bukomeze kugenda nkubaza. OK, komeza ngende numva ibyo urakomeza kugenda umbaza. Niba ndi bubishobore ndemera, niba ntabishobora ndahakana. OK, ikibazo cya gatandatu: mu magambo yawe 50 cyangwa se kurenzaho, sobanura ibibi byo guca inyuma uwo mwashakanye. Ikibazo cya karindwi: ndagira ngo unsobanurire ukoresheje ibishushanyo uburyo wakubahamo nyokobukwe ndetse na sobukwe bawe. Ikibazo cya munani: wenda reka tuvuge umugore wawe akwatsa amafaranga yo kujya muri salo gukoresha umusatsi we, wamusubiza iki? Ikibazo cya cyenda: ndagira ngo unsobanure impamvu 10 zitera gutandukana kw'abashakanye. Icya 10: noneho ndagira ngo unsobanurire ijambo "umugabo mwiza" icyo bisobanura. Ariko rero wa mugabo we, umukobwa wawe ari kumukosha wagira ngo ni inka nzakama. Ni ukuri reka nkubwire, ibyo bintu byose wambajije nta na kimwe nabonera igisubizo. Ibyiza ahubwo gumana umukobwa wawe. Boss, nahageze. Urakire, boss. Gakira ibihushi turwara amavunja. Gukira se ni ibintu byuka ugasanga byizanye, ugasanga amafaranga ari ku meza? Ariko boss, bifashe nabi. Njye nari ndimo nkurikiza umuco nyarwanda, aho umuntu yitsamura ukamubwira ngo urakire. Maze rero uwo muco nawe uzagenda uwuhinga iwanyu, ni wera uzakugire boss.